Ntabwo nahemukira icupa ngo ni uko nambaye ubusa, ngo cyangwa nuko mvuye muri gereza. N'ubundi ni wowe watumye njya muri gereza, we kumanyoko. Reka ngutsitsimure sha, nzagutsitsimura. Niwe watumye njya muri gereza. Unywa inzoga yawe ugatunga urugo ubu. Ubundi izi nzira ko zinahebutse zigendera neza, kubera iki zinyerera? Ariko ndacyafite na za bintu byo muri gereza. Reka nkarabe no mu maso, ndabona ariyo bugice kuko ari mu gitondo. Maze iminsi 6 ngenda, none bunyereye. Kariya kabari nagarukagamo kera, bambonye nikohoye, twa tundi twose zitadusohoka ngo mukunge darago yawe. Umwenda wanjye nari narabuze, uyu mwenda nari narawubuze, uyu mwenda nari narawubuze, yewe nari narawubuze. Ariko none uyu mwenda nari narawubuze. Mwitonde mwebwe, uyu mwenda nari narawubuze, nawushatse cya gihe. Abantu ibi bintu barabizi, ibi bintu barabizi ko njyewe ndi Jet Li. Ubazi ko nzi kuzimiza imisozi gutya we. Yenda gutwaye, ndabona usa n'ikabutura muri gereza bampaye. Witwitira harimo n'icyuma we. Uyu muntu nawe ni umusinzi. Iyi myenda bayita amadarapo. Ko mbona hano hari inyanja? Itonde we, girayo sha. Ye yego sha, ntugasitare muhungu wa bene mfura sha. Ambuka witahire iwanyu na ziriya nkweto narazi.